Mugushyigikira umusingi n'inkingi zifashe inyubako y'isoko rya Gisenyi hakosorwa imyubakire yo mu 2010. Urumva mu 2010 nibwo bagaragaje ko iryo soko aho yari riri hatari ameze neza ku ikubitiro. Iyubakwa ry'iri soko ryatwaye miliyari imwe na miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda yavuye mu ngengo y'imari ya leta mu gushingiza nyine nyuma yaho buretse mbere mu gushingiza nyine nayo amafaranga byatwaye nyuma yaho abo bayobozi baracyari mu gihugu nyuma yaho urumva ngo nyuma yaho ubwo ryegurirwa abashoramari nabo bashyizeho miliyari imwe na miliyoni 300 asa nk'ayabaye imfabusa kuko ibyo yakoreshejwe byasenywe ubwo hakosorwaga amakosa yagaragajwe na Rwanda Housing Authority. Mu bikorwa byo gukosora no kurangiza inyubako yose y'isoko rya Gisenyi akarere ka Rubavu kongeye gushoramo miliyari imwe na miliyoni 500 bimaze kuba kingahe cyamfanze mu mutwe ku isoko ritaruzura n'ubu urumva rimaze imyaka irenga 2010 nibwo Rwanda Housing Authority yagaragaje inkingi n'imisingi bashyizeho bigomba gukosora uko nokuvuga ngo ni imbere yaho bibiri hashize imyaka 14 none umuturage uvuye yananiye aho noneho akarere ni kayiherezo umuturage wifitiye ubushobozi kenshi niwinjira mbere y'uko inkingi zishingwa ni imbere ya 2010 nga 2008 yego wallahi nauzu billahi ariko ngo muturage ngo nibibanza none mugatangira ngo muturage kwisonga ngo muturage ufite ikibanza muturage ufite ikibanza akaba kimaranye imyaka irenga 5-3 ubwo bivuze ko wabuze ubushobozi mudutware gakeya ubushobozi bamugihereza aba bantu bose reka birirwa bivugisha ibyo bintu nuko nta numwe muri mushobora kugira ikibazo cyo kubaka menshi bashirirwa amazu bose barashushye bameze neza rero aragenda yicara mu ntebe fashe itutware gake tabonye meya wikayonza sinibuka neza ngo niryara ariko nejo bundi arimo abwira abaturage ngo nibagahinga ibihingwa ngo bikura cyane ngo byanduza umujyi yegora ngo ni muri Kayonza uriya nawe ngira ngo ahinge ngo nibagahinga ariko urabuzwa n'iki kuvuga bikura ngo bizamuke cyane ngo bituma umujyi ugaragara ariko arabuzwa n'iki kuvuga afite amafaranga hembwa bamwimuye muri ako karere bamwimurira mu kandi batamukura ariko njye mbona bangize meya nabibasha ubu ibintu ubungiye kubwira abaturage ngo bareke guhinga byananira nawe warya aryikiza muri za ntebe zikaraga ni ijambo ry'Imana rivuga ngo atakora atarya wigira gutya nyine bihita bihinduka ariko urambwira nimba uri umuyobozi wicaye mu biro wowe barakwishyurira inzu ntago uzi ukuntu ubukode bumeze ariko uri icyofashe icyemezo ngo muturage wowe uri kumva none se nimba uyu muturage adafite ubushobozi bwo kubaka mu mujyi wa Kigali yiguriye akabanza Nyabihu ashoboye kukubaka araje ngo kubera ko ngo mu karere ngo mutaragera kuri level yo kubaka etaje ngo niyubake nk'ibyanyu kubera iki aha n'abahungu mu Amerika mbabwire iby'iyi Kigali ngw'iby'iyi si mugenzi ngo ayiwe byisi biraniye ibya Kigali bagenda ariko ndashaka kumenya muyobozi ubyuka mu gitondo ukumva yuko ugomba kujujubya umuturage ushinzwe iki umuturage ku isonga oya ntabakiri ku isonga abari bari ku musonga baba bari ku musonga tuvuga ku bintu byo kubaka abantu batuye i Rusizi baturiye uruganda rukora isima rwasimerwa bamerewe nabi batike byari hano nagiyeyo muri 2018 nta muntu ushobora kwanika imyenda hanze nta muntu ushobora koza amasahani ngo ayashyire hanze nta muntu ibaze ko icyo gihe covid yari itaraza yego uhuraga n'abantu bambaye udupfukamunwa kubera kimwe ivumbi ritumuka riva mu ruganda ariko noneho hindukira gaturebe kuri screen inyuma yawe ayo ni amazu y'abaturage yego man kubera imashini uruganda rwongereye ubushobozi yego ni imashini ziremereye iyi foto niyo y'amazu y'abaturage jamaye nka data
azabagwa uje ahubwo ntaba ntararica urumva bazana imashini muri 2014 hakirwa ni imashini kabisa zifite umutingi tuteye ubwoba cyane imashini zera ahubwo abaturage imashini saturi inzugurya nta nubwo yageranye n'umutingi tu iri hejuru yawo kure hari vumbi hari urusaku cyane hari no kubasengera uruganda rwasimerwa none uru ruganda barwimuye bakarujyana kure y'abaturage cyangwa uru ruganda rukagura abaturage bakimuka uribuka igihe hari amafi yapfiriye mu kiyaga ari menshi byatarura byibuka kwa kundi hari habuze ndobanise cyangwa barobye oya kwa kundi si, hari uruganda ngo rwamenye amazi yanduye mu muhazi cyagiye amafarapfa twagiye muri press conference ari umunyamakuru n'icyo gihe bari bataratangira batarashaka gutangaza urwo ruganda rwabikoze umunyamakuru umwe imana imuhere uko ridashira yaje no kwitaba imana niwendeze kambi muretse ho gatoya ndaza kumukubwira urumva abaza wari ministre w'ubuhinzi icyo gihe aramaze ati nyakubaha minister numvise mwakomeje gutsinda uruganda rwabikoze ngaho umuntu yakibaza ari ukwimura uruganda no kwimura ikiyaga cyoroshye kurusha ikindi ahangaha rero nabo ikintu cyoroshye ni ukwimura abaturage kurusha kwimura uruganda nibabaha amafaranga nibabaha umufungo bimuke ariko ntibabikora ejo ndetse sinoze mbona ngo barabonye inyungu y'amamiliyari nari 10 mu mezi atandatu ya mbere y'umwaka amamiliyari 6 cyangwa zingahe iyo bazibaha zose baba barira abaturage aho bari iyo bazibaha zose uzi imyaka yose bakoze nta nyungu bagira iyi nzu yegere rero no ruganda sibyo reba hejuru y'amabati ukuntu haza uzi indwara yava muri iriya se reba hejuru y'amabati ukuntu haza wagira no mabati na asbestos kandi ari amabati asanzwe uru ruganda rwa sima rwa seleta irabizi ko ari uko bimeze cyangwa ari ibyaha bayabaruhaye abikorera ku giti cyabo ababikorera se nimba barungutse nibabare barebe ese metero kare zihari z'amazu cyangwa se abantu bari hari ahantu batuye hariya sibyo bangana gute icyo cyose leta kizi bayihereze no muri 2022 barabivuze perezida Kagame aganira n'abavuga ari kumvikana bo mu karere ka Rusizi nabwo babigarutse yahawe murongo iki kibazo avuga ko hagati y'uruganda n'abaturage akwiye kuvamo kimwe kikimuka ubwo havamo iki kimwe muri byo ubwo bo bareba ikiboroheye ari ukwimura uruganda cyangwa se hakimuka nimba ibikoresho bikora sima biri hariya ariho babibonye nibafata amafaranga nongere mbikubwirereje nibarebe buri nzu ifite agaciro kangana iki uru ruganda sibyo nibarangiza abaturage nibabanze barebe aho hantu bari aho hantu uruganda ruri hagenewe inganda ruba mu Bugarama mu Bugarama nibo hazi none se hari ubwo hagenewe inganda ni mu kibaya cyo none se muri noza afite bafite cyane cyari mu nganda rusizi shaka kuba nta cyizi ntacyo barwimuri rero cyangwa bagurira abo baturage bose mu Kigali aho barujyana hose none se bari Kigali ntibakoresha iriya sima barushyira igahanga aho bashaka ariko babanze bareba urwo ruganda nimba bagomba kurwimura cyangwa bimura abaturage kuko nanone ntabwo ushobora kuzana uruganda ngo rwice none aya mazu ntabwo ku baturage nibwo hanashyize abayumva sinzi impamvu ibi bintu bidakorwa kuko hanashyizweho itsinda ryo kugenzura icyo kibazo itsinda rigaragaza ko kugira ngo ikibazo gikemuke bisaba ko imiryango 551 igizwe n'abaturage 2919 bo mu midugudu itandukanye bagomba kwimurwa none ntibimuwe nta n'umwe nimba batarabimura ari muri urwo ruganda ngo n'imitungo yabo ntiyigeze ibarwa kugira ngo ntibigeze banabakorera expertise ngaho ni mu nyungu urumva ko nta gahunda ihari yo kubimura vuba niba abafaranga barubaye imitungo yabo gahunda yo kubatsindaho amazu abagwe kubera yuko urwo ruganda nimba bari bafite ibyo byuma bikomeye gutyo ntiwayabonye se ukuntu amazu yarasijwe barabice birarangiye aho kubimura uyu mubare w'abaturage uru ruganda rwisha abaturage cyane rwose
uruganda rwisha abaturage muri ubu buryo amazi arinda kubagwaho uruganda rwisha abaturage muri ubu buryo irivumbire turuka mu ruganda riri kubataha muzasanga mubatinya imitima yabo bamwe mwasanga ihomye hosti ni mubarebe ibi bihaha nimba ari bizima by'abantu muri no kuri harimo testimonials z'ababyeyi barwaje abana kahibase urumva uzi ukuntu meya se yabwiye abantu bo kugihe bakoze iyi nkuru abwiye ati iki kibazo kirenze ubushobozi bw'akarere njye nta kintu nakivugaho pe ubwo aracyakora iki mu karere urumva uwitwa guverineri we uko dushima imana Lambert ndamureba avuga ko ngo umuyobozi w'akarere ka Rusizi ari we watanga amakuru ko bimaze gukorwa mu gukemura iki kibazo ni munyumve meya kiramurenze kubyikorera bya guverineri guverineri subira kwa meya aba bayobozi bombi rero barimo barabahana hana mu gihe bari kubahana hana meya akagira ati igitekere ikibazo kirenze ikibazo nimba meya meya nimba kimunaniye guverineri kikamunanira agasunikira kwano bimeze nka ryabuye basunika umwasunika undagarura umwasunika undagarura ni ukuvuga ngo rero hagati y'iribuye n'indi iri buhagarare hejuru umva nkubwire za testimonials nakubwiraga harimo uwitwa Uzayisenga Jacqueline afite abana babiri umwe arwaye umutima undi arwaye indwara z'ubuhumekero ngizi indwara zose abaganga bamubwiye ko zatewe n'imashini z'uruganda n'umukungugu w'isima aho nimunyumve bana babiri umwe w'imyaka icyenda nimureba iki kibazo cy'uru ruganda nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame natagishyiraho umucyo nka wa muceri turajya dushingura abaturage turajya dusoma inkuru z'abaturage bishwe n'ingaruka z'uruganda niba uru ruganda rwarananiwe kwimura abaturage nirwimuke bw'urwanda babaye baruhagarikiye imirimo nibura ko rwabitekerezaho ibintu rurimo rukareka gukomeza gusenyera no kwica abaturage ariko barahagarika iki barwimuye cyangwa bakamufunga burundu nyine ubwo imirimo ihagaze habaho no gusana y'amazu nabonye y'abaturage imirimo ihagaze ishobora guhagarara by'igihe gito cyangwa bya burundu hakazamo no kwimuka no gutekereza kwimuka kuko iryo shoramari ntibarireka ureba ya ngufuri minisita w'uburezi afite agiye gushyira ku mashuri y'Imusanze yabatije himwe ariko bagashyira hari nibyo jadi yavuze dufite mu Rwanda siloga ivuga ngo umuturage ku isonga none ubu ngubu uruganda ku isonga uruganda ku isonga nejo bundi twarayiririmbye cyane tuvuga ngo umuturage ahore ku isonga rwose oya aha ngaha siko bimeze aha muri Rusizi nimba ari Rusizi umuturage bari ku musonga umuturage ntago ari ku isonga ahubwo umuturage bari ku musonga rero nimba akarere byabananiye guverineri bikaba byabananiye ninde ujya meya ati nimubarize hejuru ati nimusubire hasi bajye ku bashinzwe inganda minisiteri y'inganda oya uzi si byo se ahangaha bimeze nka ryabuye nababwiye ribari gusunika bagarura hagati kugira ngo rihagarare bikemuke bose minisita w'inganda narijye harihagarareho cyangwa se nyakubahwa perezida wa repubulika arisunikiye ahangaha umenya biraza gusaba perezida ni perezida meya nimba byanze ubu minisita niba namubaza waracyazenguruka mu ntebe minisita aravuga ati ikibazo nibwo tukikimenya gikurikira na nyakubahwa perezida wa repubulika oya reka nkubwire none iki none tugire dute ni akazi kereka iki ni ikibazo minisiteri y'inganda sibyo wowe na bamwe mu bayobozi mu nzego zitandukanye bakwiye kwicara bagafata icyemezo uruganda rwimuke cyangwa abaturage ariko uri mu biki umuceri waragiye urabora inzara yica abaturage meya ababishinzwe bose bicaye mu biro nyakubahwa perezida wa repubulika niwe wafashe umwanzuro ku muceri nadafata umwanzuro kuri uru ruganda perezida umubare w'abaturage mwabonye iki ni ikibazo umubare w'abaturage mwabonye cyoroshye ntabwo cyoroshye kirakomeye kuki wicaye kuri iyo mikoro ukumva ko cyoroshye na meya cyamunaniye dore impamvu jya banza meya yafata umwanzuro akavuga ngo meya cyamunaniye wicyumva ko cyoroshye uruganda rwasimerwa aba baturage nimba ari abaturage ingo 600 sibyo imiryango 600 nibafata amafaranga
tuhora twumva bavuga ngo bungutse umva hano sibyo emi bavunika bimuke wivunika batanze bakuru ruganda ibyo byose byarabananiye iyo nyigo yarakuye abantu baragaragara n'imiryango higera nibura umubare barawufi nibigera nibura hanaterwa intambwe yo gukora expertise ngo bamenye ngo abaturage b'imiryango kuyimura bizasaba ariko emi baratsenda rwegura abikorera Emi wabyumvise neza yuko kugira ngo ubu ngubu niwe bafitemo share wowe uricara kuri iyo mikoro ukavuga ngo iki kibazo kiroroshye kirakomeye na meya cyamunaniye ariko hey inkuru ntago yitubwiye aha hasa yananiwe meya yaramunaniye guverineri biramunaniye uyu registrar abitubwiye komeya yavuze ngo kirenze ubushobozi Nise ndamubeshya. Nise ndamubeshya. Umuyobozi ukavuga ngo kira cyo umuyobozi w'akarere ka Rusizi, Dr. Anesthete Kibiriga. Kibiriga, Kibiriga murabyibuka. Yabwiye igihe ko mana yanjye. Yabwiye igihe ko ikibazo cy'ubuzima bw'abaturage buri mu kaga bw'abaturiye uruganda rwa Simirwa buri mu kaga kirenze ubushobozi bw'akarere bityo ko ntacyo yakivugaho ariko Kibiriga ntabwo muri kumwibuka ahangaha mu mukuru igihe yirukana abantu naza ntambara zabaga bakubitana marinete bakayamena Christian waramutse meze neza tusigaranye iminota cye hanyuma guverineri w'intara y'uburengerazuba dushimi Imana Lambert we yabwigiye ko umuyobozi w'akarere ka Rusizi ari we watanga amakuru ku bimaze gukorwa mu gukemura iki kibazo cy'abaturiye Simirwa babangamiwe nayo iki kibazo ntimureba bwo kigeze ahangaha nibwo kigiye ubwo gukemuka kiraza kumera nka wa muceri ndakubwiza ukuri da Iki cyasima niba atagikemura rero biraza kuza kumera uri kumva nimbi imibare y'abaturage dufite hano baha muri Rusizi baraza kuza niba atagikemura turajya dusoma inkuru z'uwapfuye si turi gusoma iby'ibihaha n'imitima no guhumeka byanze icyemezo cyatanzwe na muganga kivuga yuko biri guterwa na zino mashini abana nibyo bari guhumeka kandi n'ahandi bari buke kubera yuko bya umwanzuro warafashwe ngo bagire icyo babikoraho nta kintu babivuzeho nta n'icyo babikozeho niba atimura uruganda cyangwa ngo bimure abaturage turajya tubimurira mu irimbi ukubwiza ukuri turajya tubakura impande y'uruganda n'izi nzu zabo ziri gusaduka zizabagwaho utazicwa n'ingaruka z'izi mashini aricwa n'inzira mugwaho ikigaragara cyo uruganda rwo kwimura abaturage byarananiranye umenya rutanabishaka kandi Perezida Kagame yavuze ko hagati y'abaturage n'uruganda kimwe kigomba kwimuka sinzi cyoroshye kurusha ikindi kwimura icyoroshye nuko nimba icyoroshye niba uruganda byarananiranye kwimuka ntabwo uruganda byarananiranye kwimuka cyangwa se nimba bavuga ngo kimwe umwe avemo hasigare undi uru ruganda bikaba bigaragara yuko hari abaturage ubu nk'uyu mubyeyi ufite umwana we warwaye umutima akaba arwaye n'indwara y'ubuhumekero niba biri umwe w'imyaka 95 undi wa 14 sibyo asa reba kuna amazu yabaye Nuhere ibi bintu by'amasima. Reka mbibwire hano mukuru amafaranga. Emise washakaga imodoka. Si washakaga imodoka. Mukanye. Dore. Kanda akanyenyeri.